Muraho, uyu munsi ndabereka uko u Rwanda ruri gukoresha ikoranabuhanga rigezweho, cyane cyane mu bijyanye na tekinoloji na AI. Ok, turagerageza gusura imbuga zimwe na zimwe, namwe mujye kuri Google Chrome yanyu musearchingeho, muzirebe mukurikije n'ibyo nagiye mbereka. Turagenda tuzisura, mbereka ingero zifatika. Ok, reka wenda tubanze tujye kuri iyi ngiyi ya RISA. Iyi ni website ya RISA. Ok, urwego rushinzwe ikoranabuhanga mu Rwanda. Ubundi RISA ifasha igihugu gushyira mu bikorwa digital transformation no guteza imbere ikoreshwa rya tekinoloji mu buzima bwa buri munsi. Dore n'aha ngaha murajyayo musearchinge, murebe ibintu byinshi cyane u Rwanda rwagiye rushoramo imari mu ikoranabuhanga. Dore aba ni abakora muri kino kigo cya RISA. Ok, muragenda musearchinge, murebe, muscrollinge nyine, murebe, mugende musoma mwitonze neza cyane. Ndagira ngo video idatinda, ntabwo byose twabisoma ngo tubivemo. Ok, reka wenda tugaruke dusure n'izindi mbuga kugira ngo turebe facts zifatika neza. Dusubire tujye gusura wenda urubuga rw'Irembo. Irembo ndabizi abantu benshi muraruzi. Dore murajya kuri Google Chrome, musearchingemo Irembo. Ubundi Irembo ni urugero rukomeye cyane rw'ikoranabuhanga mu Rwanda. Uyu munsi abantu babona serivisi za leta bakoresheje telefoni cyangwa se mudasobwa, bitabasabye kugomba kujya ku biro byabo ngo birirwe bazenguruka, batega, bagira ute. Murabona ko barimo baravugurura sisitemu kugira ngo bazaduhe ibintu byiza noneho bisobanutse kurushaho, noneho ibintu bijye biba birenze cyane. Ok, wenda reka tujye kuri iyi, tujye kuri MINICT. MINICT naho ni urubuga rwiza wagenda ukareberaho uburyo u Rwanda rumaze gutera imbere. MINICT ubundi ni minisiteri ishinzwe ikoranabuhanga n'itumanaho. Ifite uruhare runini cyane mu guteza imbere AI, innovation n'ubukungu bushingiye ku ikoranabuhanga. Nicyo ubundi ishinzwe. Bayita MINICT. Okay, murajyaho naho musure, mukurikirane amakuru yaho. Urabona ko batubwiye ngo ni National Heroes Day, ni umunsi w'intwari. Okay. Ubundi muraza kujyayo mwitonze, turebe, murebe nyine, musome neza, murebe ukuntu u Rwanda rumaze gutera imbere. Cyangwa se tujye hano wenda ku rundi rubuga, uru nguru reka turebe, ariko rufite ikibazo, nta kibazo, muzajyaho narwo nirufungura, ubu ngubu baba bakirimo baravugurura ibintu. Okay, rero ubundi aya ni amahirwe meza cyane dukwiye gufatirana. Iyo dushakishije kuri interinete, tubona yuko u Rwanda ruri mu bihugu bya Afurika biri gushyira imbere cyane ikoranabuhanga na AI, cyane cyane mu burezi cyangwa se ubuvuzi n'imiyoborere. U Rwanda rwose ni ibintu rurimo neza cyane. Ibi byose rero bitwereka ko tekinoloji na AI atari iby'abanyamahanga gusa. Ni amahirwe natwe dufite nk'urubyiruko rwo mu Rwanda kandi dukwiye kuyafatirana. Buri wese namushishikariza gufatirana aya mahirwe yo gukoresha ikoranabuhanga akarisobanukirwa. Okay, rero icyo musabwa nta kindi, kurikira Sibo James Tech and AI kugira ngo tujye twiga ikoranabuhanga mu buryo bworoshye cyane kandi busobanutse. Murakoze, duhurire mu zindi video, ntakagaruka. Kwiga AI mu buryo bworoshye, subscribe Sibo James Tech and AI.